twongeye kubasuhuza kandi bakunzi bacu muri uyu mwanya tugiye kuganira tunumva n'ubuhamya bw'umubyeyi wacu. Ubu no buhamya tugiye kumva bw'ubwicanyi buri kubera Murenge iwacu muri gakondo, nk'umwe mu babashe kurokoka akabasha guhunga, ubu nyine akaba ari mu mahanga. Uko byagenze urugendo rwose rwiwe rwo buhunzi ndetse nuko bamerewe uyu munsi wa none. Ngiye muri kumwe n'Imanzi Pacifique, nkaba nkorera ku Ivuko TV, wahasura ukabasha gukora subscribe ndetse ugasangiza benshi ibiganiro byacu. Wifuza no kudutera inkunga cyangwa se gutera inkunga n'ubundi bikorwa bitandukanye uzakurikiramo dusanzwe dukora, n'ubundi hari naho nimero za telefone wabasha kuhamagara ukabasha kugezaho ubutumwa bwawe cyangwa se ubufasha bwawe. Rero aya ni ku ncamake y'ibibazo biri muhira tugira ngo tubashe kubagezaho. Turi kumwe n'umutumirwa rero tugiye kuganira kuri uyu munsi, niyo ngira ngo mpekaze abashe kutuganirira mu buryo burambuye. Muraho neza mubyeyi? Muraho neza. Mwabyutse muteye uyu munsi? Ni amahoro. Meze neza. Arakoze cyane. Watwibwira noneho ukatubwira n'amazina yawe yose. Urakoze. Jewe iwacu twadutuye muri Kongo ahantu bitwa Minembwe mu Rutigita. Amazina yaje banyita Penina Nyantabara. Twadutuye ni mu Rutigita, niho twadutuye no myaka yose, mbese niho ku Ivuko. Yego. Asante kabisa. Ukaba ari umuntu, abona ari umukecuru, umuntu umaze gukura, ufite nk'abana bangana iki buriya? Ufite abana 10. Iwacu muzabikora neza, sinkino. Oya sinkino, ibihugu biratandukanye. Baba bariho bose se? Barahari. N'umutware? N'umutware arahari. Nibyo turabishimira Imana. Tubibutsa neza koko ubwicanyi n'ibibazo biri iwacu bimaze hafi imyaka irenga 3. Abantu barimo bicwa ku manywa na nijoro, ubwicanyi bukomeje kandi dukomeza kubaha pole. Mwari muhari, dukomeje kuburaho n'abantu kugeza n'uyu munsi, nukomeza kwihangana. Rero n'urwo rugendo twifuza kuduha ubuhamya burambuye, wenda ndaza kongera kukubaza utundi tubazo nyuma, ariko ndifuza ko waduha ubuhamya ko mwari mutuye mbere y'uko muterwa kugeza igitero kije, hanyuma uko mwabyitwayemo no kugeza mubasha guhunga, n'inzira mwaciye mu rugendo rwose rwo guhunga kugeza muserutsino. Ndizera ko ni amakuru ku ncamake, ndagira ngo uzi kuvuga Puruyaha. Ni nka Puruyaha niko tubyita mu rugendo rwose. Mu by'ukuri no gusubiza umuntu muri ibyo bihe akomeza akabyibuka ntibiba byoroshye, birababaza ku muntu utarahabaye, ariko nta kundi. Turizera ko wakomeye ukaba urihanganye kandi nta gukomeza kubyihanganira gutyo. N'urwo rugendo rero byagenze bite? Mwari mumeze merewe gute mbere y'uko bitabiba? Mukaza kugera n'igihe mufata urugendo rwo guhunga, mufata icyemezo murahunga, tubwire iyo mporo yaha yose. Murakoze cyane. Ndagira ngo n'akamikoro ushatse ubona akifatira kugira ngo bikorohere neza, sibyo byiza? Yego. Urugendo rwo guhunga cyangwa se iminsi twari dutuyeho iwacu muri Kongo, twatuyeho inari bisanzwe kimwe nuko hari iwacu mu myaka ya mbere yose yashize. Habaye muri imyaka ya vuba, duterwa n'ubwicanyi nyine bw'ubugome bw'iwacu muri Kongo. Hari mu kwezi kwa 3, hapfa umwana umwe w'umusore, umwana w'abasita wari uragiye inka mu biraro, agwa ahantu bita mu Muzinda. Ndibuka byenda ko ari nkaho ubugome bwatangiriye cyane. Kuva icyo gihe bishuwe umwana, birakomeza biragenderera, tugira ngo byenda ni ibintu bizagarukira hagufi, ariko ntibizagaruka. Bukiye barasaba undi mwana w'abagorora ahantu witwa ku Monyi, ni hafi na Rutigita, ngo nibyiringire umwana w'abagorora. Birakomeza biragenda, tugira ngo byenda ni ibintu bifite kuzasubira inyuma, ariko ntibizasubira inyuma. Bukeye undi mwana w'iwacu w'abagorora ngo ni Shema, ahantu yitwa mu Masha,
nawe yitwa na ba mayimayi aho hantu hari ni muhira ahubwo iyo ntiyari mu biraro yari muhira abo bana hafi ya batatu sibye ko atari batatu gusa ni benshi ariko ndavuga nkaho intangiro nyine zaviriyeho buke barasabisha undi mwana w'abagora ngo ni Savimbi nawo mu masha twari duturanye ni hafi ni kanisa rimwe twasengeragamo birakomeza biragenderera bigenze cyo tukagenda tugahunga tukaja mu madegu iyi ngajyaje gushira byenda hakaba nk'akanyuza tugasubira iwacu mu marango mu Rutigita twaja kumara ishumwe tukabona kandi barateye tugasura tukamanuka ndibuka ko ituru ya gatatu yabaye twagiye tuja ahantu duhungira ahantu irundu turabuse minembwe turenze mu Gashigo ni nkaho umunsi twabuze nk'ahantu duhungira turara mu gihuru mu bisambu bararwana twari ngo hafi ya 300 cyangwa 400 kuko ibyo bose sinabiharuye cyane ngo menye umubari wabyo ariko twari benshi turinjira ahantu mu gasambu k'Agashigo abafite imipanga baratemura twari dufite ibibiriti tutakomeza turacanye ducumbiye bwana bene ubutoya bari bagiti byo kujya abatabifite abandi bagasangiza abatabifite abandi baraje bakabajira undi mu muhana nyine hari huzuye abantu nabo barahaha barangije turaryamye mu Gashigo burakeye ngo buje guca twumva bisa nibibaye nk'ibyoroha tureba ahantu twaraye mu ndara n'abana ko bararira abandi barwaye abandi bananiwe abakecuru n'abasaza bukeye turasura turuva muri ico gihuru twatwaremwe mu Gashigo nyine cyo kirundu turasura turakubanuka tuja ku Runundu ahantu bita mu Bahiga niho twari dupanze no minsi yose twabayeho ngaho bukeye bwaho rero birasura bisa nibigenje makeya turasura turazamuka dusubira iwacu mu Rutigita turi yanyuma rero ngo basuye kudutera noneho twagenda tukaja ku Runundu twagaruka tuja kuzana ibyo kujyaho twabisize iwacu mu Rutigita ahari umukoloneli ngo ni Katembo none akatwirukana ntitugera iyo twasibye kujya ngo tuzuzane ibyo kujya by'abana umukoloneli wa leta tugasubira ku Runundu abasirikare biwe twashika tugagarukira mu nzira tugasubira ku Runundu uwagize icyasiganye ne kujya abantu batababanganye ngo byenda hari wasize bikeya hari wabagiye yamaze ufite icyo afite gusushimana yaraduhaye n'imitima myiza ubifite akazana akagabura umwana wabo bagasangira bose turatura muri ubwo buzima iminsi tabaye miremire nanone barakomeza baraduhiga iyo twagiye ku Runundu umunsi umwe twisha ahantu ku Runundu mu bashuri baradukurikirana baraturasa kabisa uwo munsi ndibuka twarikiye abana mu kagoro badatuvuga ngo bakore niturangiza twinzire mu gisambu kandi dusure tujyame baratwirukana uwo munsi bamwe baje kugaruka bukeye abandi baranakomeza ngo ntibanasubiye iwacu bamakomeza mu nyine bimuka kubera ibibazo twari dufite byinshi by'abana barwaye bakecuru bananirwa abandi baje kwihisha mu bisambu ndibuka habaye ibintu byinshi bikomeye bukeye barasubira batema undi mugabo wacu ngo ni bukuru wo mwitira iwe baramutemagura neza abana bagiye gutora gusuza tugufara kiwenti yanakone ninkaho tutamushingwe kuko iyo bari bamutemye baramucoca baramurangiza bamusanze ahantu yararenze hege yirango hige amazu yiwacu ariko hafi n'amazu baramutemagura ibo ntibanamurashe baratema kabisa bamaye ariko barimo leta abo bamutemye abo ngabo batumye uwo mpungu babitira we ntabwo yari mayo mu gihuru yari leta iducunze baramutemagura kabisa bakishwa bamutemaguye bukeye bagiye kumushaka basanga nyine bene utugufwa baratora utugufwa barazana ariko kenshi ko twabonaga mayi yarabikoraga ariko cyane tukabona leta niba afite ingufu nyinshi kuko twabonye ahantu twari turi wacu mu Rutigita umunsi twari ahantu gucya tubitegeye no ku Monyi bakamashingura imbunda zabo bakamabahungo batarashe cyangwa barwane ba leta kandi ubwo ngubwo twari tarabimenya cyane naho kubwo ngo barasiga ngo basigira babo bamaye inzira ngo batwinjirane badukore semba mu mazu n'abana n'abagabo ariko umunsi Imana iraturinda ariko guhunga kwabo ntibigeze barasa ngo bananigo ngo tuvuye ngo byenda bapimye nibuko batarashe kugira ngo mayi dusange mu mazu sembi uwo munsi tuza kugira ibahati nto Imana iradukunda n'ukuri igihe nyine tumaze guhunga tumaze kuva mu mazu bari batwinjiranye bageze ahantu abana bigira ku masomo urabona amasomo yari hagati nko mu muhana nuko tari hagati mu mazu ariko hari hafi n'amazu gucyo Imana itukuye aho hantu ngo tugere hakujya akuzi kabi wacu
tujabutse gutya duhura n'abatabazi. Harimo umuhungu ngo ni Simio ari kumwe n'ingabo ziwe, ariko icyo gihe baduteye iwe yari mu mikenke yari kure. Baradutabara kabisa, yari ufite batabazi benshi, yari afite abasirikare. Uwo munsi ndibuka aho twaranagarutse tusubira mu mazu. Ariko uwo munsi aradutabara uwo munsi, tubona Imana idukuye aho hantu. Ariko umunsi yadutabaye hari hahiye imihana nk'amarango yose, abahazi n'abatahazi. Hari hahiye ahantu yitwa mu Biziba, hasha ahantu yitwa ku Irumba, hasha ahantu yitwa ku Kabingo, hasha ahantu yitwa ku Monyi, hasha ahantu yitwa mu Rutigita, hasha ahantu yitwa ku Gitarama, hasha ahantu yitwa mu Masha, hasha ahantu yitwa ku Gatoki, hasha ahantu yitwa ku Kivumu, hasha ahantu yitwa mu Gahwera. Murumva iyo mihana yose ni imihana itari miki. Yose imihana 10 yari yaterewe umunsi umwe yose. Yose yari yaterewe umunsi umwe. Niwe munsi twabonye umutabazi adutabara uwo munsi. Asanga atemba harasa abantu bahantu bahanamiye kuri Evome, umana kuja mu Madego. Uwo munsi niho yadusanze twara ahantu yitwa mu Bashuri ku Runundu. Katembo ni umusirikare wa leta arimo kurasa abantu kugira ngo aheze aduha inzira, none hitwinjiremo yike mu Madego dutsemba tsembi yike mu Minembwe neza muri santere. Iyo yose ari zengurutse Minembwe. Mbese ahantu yose yahiye. Mbese ahantu twari ko tuja twese hari ahantu hatoya cyane hitwa mu Madego, hasi neza mu Baturika. Tugeze aho hantu uwo mutabazi Imana imuduhaye, niwo twabonye agaragaza kurwana n'uwo Katembo n'abasirikare biwe abasubiza. Uwo Katembo ni leta, uwadutabaye yari umwana wacu, ariko yaravuye muri leta, ariko ngo yumve ko ababyeyi bashize n'abana, aradutabara uwo munsi aharwanya mugenzi we. Uwo munsi agira neza, aradutabara, asubiza ingabo za Katembo inyuma, basubira za Kabingo. Ariko munsi bari batibutse neza, baje gutibuka ahantu hitwa mu Madego hasi, abasubiza inyuma. Uwo munsi ndibuka habaye ibintu bikomeye kabisa, aho umuntu yifuza gupfa byenda nturubone. Iyo mihana yose yari imaze gusha, uko tuyivuze n'indi tutavuze ni myinshi cyane. Hariho n'indi tutashoboye kuvuga yo hakujya za Gakangara za Muriza za hehe, zose zari zahiye. Ariko uwo munsi tubona uko kw'Imana byenda uko batekerezaga siko byagenze. Hariko bapfagejeje ku munsi, ariko abandi benshi Imana iraturinda. Uko niko twabayeho muri iyo minsi y'intambara nyinshi. Uwo munsi tubona umutabazi, umwana wacu agira ishaka, agira umutima mwiza, araza uwo munsi adukuraho ibyo bintu. Ariko byenda yataza kuhaba nyine bari kutwinjirana, namwe murabona guhungwana n'abana n'abakecuru n'abasaza ntibabyoroshe, kuko abo twarwanaga bo ntibari mungu, bari abantu b'intarasi, ari aba leta, ari abamayi, bose ntabari bafite abana. Ariko urumva uwo munsi yose yakubwira ngo uwo munsi ngo Imana itugire neza, twari gushira. Akantu warukomojeho ku bufatanye bwa leta na Mayimayi, hari abantu batabizi neza, bumva ko ari amakuru gusa. Mwarabyiboneye neza aho leta na Mayimayi bafatanya mu kubagabaho igitero? Mwahizo nkuru mwarazibonye? Byose nyine umuntu yoreka kwibaza hatarari, ariko twebwe twari duhari twarabibonye. Kuko aho hantu hose ku Munyi hari hika, ku Irumba hari ika, bari benshi ntibari baki. Aho ni mu rugo mu mihana yacu twadutuye. Twaduturanye nabo tukira amahoro tutarahunga. Hariho amakaya y'abasirikare ku Munyi no ku Irumba. Kijyo rembo giwacu nari ntuyemo njewe bye narwo ntomenya yose ngo nuku, ariko njewe ngiye nari ntuyemo giwacu. Twabonaga kuko barafatanyije, kuko barazaga bakabaraza. Urumva bari bamaze kutunyaga inka, inyama na urabyumva, bakabaga inka cyangwa nimba ari ihene, bakarara bakayira muri leta, barangiza kigisha amasahane. Usibye ko ntibari bakigira amasaha, nibuka ko ari umunsi umwe bateye saa 8 za nimugoroba bazamanywa. Abenshi ari saa 4, ari saa 8, ari saa 9 barateraga.
bavuye basohotse muri leta basohotse muri leta bakaza bakabaraza bakabakorera bakajya bakarangiza barangiza nka cyagiye bahabona amaze gutabanyika byenda nimba wagiye gusoroma imbaga yagiye nimba umugabo ugifite nkagiye kwishora cyangwa se abana bagiye nko kwishuri mukumva baratangiye ndibuka kuko hari igihe kimwe bateye nk'iminsi 2 hari abamama bamwe bari bamaze guhinga bari ko bahunga kuri n'abana baje kubabona hafi y'iminsi 3 bagate akamanyura iyo ngiyo yagiye mu mirima abana bakanyura aho bari basigaye mu rugo benshi barabashatse wageze urara ukirirwa abana bakarara barira bagahungira ukwabo nyina akaje ukwabo cyangwa se nimba yagiye mu kirara akamanyura iyo ngiyo nyine uwarushoye inka agacagera yari mu cambo abenshi baraburana abenshi bararira namwe murabyumva ko ibintu by'intambara utateguje ariko ibyo babyumva mu by'ukuri ni leta ifite uruhare kurusha amayo mu gihuru kuko nta kuntu wombwira ngo umuntu mudafatikanyije uramuraza umugaburire umuheze amasasu umuheze ibikoresho byose byabayeho mudafatikanije bigaragare kuko ibyo byose byabaye ababyumva bakabyumva gutandukanye leta tutwarababonye twabonyeho n'amaso yacu twaye duturanye inzu ku yindi hari naho bageze bashaka bavuga ngo mwebwe nimba muri 2 mwimuke mu nzu yanyu muje murimo muduheze yindi urumva aho kwimukira abasirikare ba leta urumva nti wo kwimuka mu nzu y'umuntu mutegeranye mukagenda mwebwe muri abanyamurenge 2 mugahura mu nzu imwe indi baraza mukayiheza abasirikare ba leta urumva ibyo byose ta kuntu umuntu yo guhisha ivyo bintu abanyamurenge bazava ngo wanyaza guhisha kwa kwanga nawe kwamisha kubizi ibyo byose barabikoraga ariko tukabibona ariko ucaje kutwemeza neza nukuntu bashinguraga imunda bagahungwa batarwanye kandi tukabasanga badutanze imbere aho duhaye tuje nugize ngo arasubira inyuma gushitora ibyo kujya by'umwana bakaturasa tugasura twagaruka urumva ibyo byose ntamaye twabonye ibyo twabonye batugwanyije ni leta urumva ni imigambi bakoze imyaka myinshi itandukanye twe twari ko tubibona byuzuye ariko bibarabigeze mu minsi babikoze aje arabicanyi bakudusemba no kutumara kandi ngo baragize imyaka 3 bahabacira amafaranga y'amasasu n'imbunda twebwe tutazi ariko ababyita gucyo barabeshe nimba ari n'uwabivuze cyangwa wabyumvishe bikamwinjiramo ntabwo byigeze ibyo bintu babikoze barabiteguje bicaye hasi barabivuga barabikora barabyuzuza kandi cyane cyane twabona leta nifite ubushake kuruta abayo mu gihuru kuko iza kuba nk'amayi byenda barwanaga umwaka umwe ariko urumva iwacu bagwanye hafi imyaka 3 umuntu bisha abantu batemagura batunyaga batwika amazu kibyo byose muzamwumva nta munsi haje abibyi binka bamwe bazara kutwicana kugira ngo bama barimbura bahanagure ariko Imana iraturinda kabisa nubwo hari abenshi bapfuye leta ikabigiramo ubushake leta niyo ari ifite ubushake kuko leta nuko impamvu tubivuga nuko tutabyumvisha amatu twabibonye n'amaso yacu kuko hari ahenshi bateraga twari duturanye n'amaka mu mihana ariko ayo maka aho hose bari batuye haba mu rutigita haba ku munyi haba mu gahwera nta munsi nimwe bigeze baturwanirira aho bari hose bageze bumva ku rusasu rwa mbere akugira ngo nabo barwane bakamashingura imbunda zabo bakamanuka bakaja mu madego bagahunga twe twagaza tuja guhunga ibo bagiye kare bageze mu madego ubitse ku kibuga c'indege muri umuntu abibonye cyangwa ubyitegereje nawe turi abantu bakuru wabona gukurwanira no kurwanya nti wo muyobego urumva nta kuntu umuntu w'umusirikare ufite abasirikare benshi cyangwa se bake uko bangana kose iyo hunga atarwanye urumva ibyo ari byose nibwo tutabivugaga ariko twarabibonaga bageza naho bagaragara baje hanze turabibona n'amaso yacu baranabivuga mwavugana n'umutakamba kugira ngo umwaka wanyu wo gupfa n'uyu wo muri leta abo bose batubwiraga ndetse mayi babikoraga bihishe kuko ibonti babonekaga ariko litagayo twari duturanye mu mihana bageza bakabitubwira kandi bakatubwira n'inkinshura ariko twanabyumva kandi nyuma nyine ko nabivuga baranabikora turanabibona n'amaso yacu urumva ivyo bintu byose bavuga ngo ni ba mayi nabibzi ntabibzi bahigeze abavuga ngo leta ifatanya na mayi no kubatera cyangwa ngo leta yatanga ibikoresho mujya mubabona bari kumwe mujya mubibona ibyo bintu mwarabibonye namwe mwahabaye twarabibonye ibyo byo ni ibintu bidakekwa hari abantu baza bavuga bakavuga ngo byenda ko ndakeka cyangwa narumvishije ariko twarabibonye n'amaso yacu byarabaye kuko ibyo bintu byose bavuze cyangwa bakoze byarabaye ku mugaragaro harakoze cyane umubyeyi wacu kandi dukomeza kuba pore mu rugendo rutoroshe mwanyuzemwo rwose kugeza kuri uyu munsi n'ibyabaye byose
dukomeza kubwira abadukurikira nuko iyi nkuru nta wayivuga ngo ayirangize, kandi no kubitekereza mu bitekerezo byawe ngo byiyumvise biragoye, keretse uhibereye ukabibamo kuko we yabibayemo, nawe ntiyayavuga ngo yarangize. Mu by'ukuri murumva birababaje cyane, ariko dukomeza guhapora ubwoko bwacu. Icyo tumenye cyo nuko hari ukuboko kw'Imana gukomeye kuri hejuru yacu. Wenda uko byagenda kose Imana izarengera abantu, kuba hakiri umuntu ugituye umurenge nuko hari ku Imana yabigenje. Dusoza, mubayeho gute noneho ubu nyine mu buzima bw'ubuhunzi mumaze guseruka muri kino gihugu? Mubayeho mute ko murumva se mutangiye kuruhuka no kumenyera ubundi buzima busha? Mu buryo nyine bwo kuba hano igihugu umuntu atavukiyemo byenda biba bigoye kugira ngo uzakire, kandi utabiteguje nyine ngo wimuke nk'uko bisanzwe. Kwimuka no guhunga biratandukanye, ariko kandi nyine bitewe n'aho twavuye, aho ko hari hameze bitandukanye n'aho turi. Kandi si uko mvuze gutyo twasizeyo ababyeyi, twasizeyo abavukanyi, twasizeyo ababyeyi bacu bose, mbese urabona abanyamurenge twese turavukana. Ariko aho twabasize n'aho turi kandi icyo bitandukaniyeho nuko twebwe n'umunsi turi mu mazu, nubwo byenda nyine turi mu buzima busa n'ubutoroshe kuko tutabukuriyemo cyane. Urumva umunyamurenge ubuzima bwacu bwari nkinka, dusa n'abatese mu yandi magambo. Ariko aho turi kandi hatandukanye aho twavuye, kuko nta sasu duha twumva ko turaza tumenyera, turuhuka ibihimbo kandi tunamenyera gahoro gahoro. Hari ikintu se mwabashe guhungana se, cyangwa amatungo namwe yari yarashize nyine nk'uko? Amatungo yo nta matungo twahunganye cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose. Wagiraga ibihati wabona usohokanye abana ukabona nta kindi kintu gisigaye inyuma, kandi uzi ko wabisizemo, ariko ntibari ufite uburyo gusubira inyuma ngo bitore. Ariko amatungo yo nta matungo tugifite kabisa. Njewe n'umunsi naje nasize umutwaro wanje yarakiri inyuma tukiyafite, ndangije ngeze hano kwezi kumwe ndango kwashize ibintu byose barabibaka, kandi bayibakiye aho nyine aho twadutuye mu mazu, sino mu biraro kure. Ahantu twadutuye mu Rutugitani ho babanyagiye inka bari benshi, sinje jenyine, mbese niko abanyamurenge bose sinzi ko ubona umuntu ugifite unzinka. Ariko amatungo ntayo tugifite. Cyo twabashe kurokora byenda no kubona n'ubuzima bwacu n'ubw'abana, ariko ibintu byo ntabyo twazanye. Harakoze cyane umubyeyi wacu, dukomeza kumuhapore ku rugendo no buhamya butoroshe. Bakunzi bacu, reka tugane ku musozo. Amabuhamya ni burebure ntitwabusoza uyu munsi kuko ni burebure cyane, ariko icyo twifuza nuko tunabasaba nukomeza gusengera igihugu cyacu, tunasengera ubwoko bwacu, kandi dukomeza no kuba hafi cyane y'abantu barimo babura babo umunsi ku wundi bazira akarengane. Njye ubabwira na hano, nanjye nabuze papa ejo bundi, yes, apfuye yishwe kandi na leta. Ngubwo urumva n'ibintu biteye ubwoba. Abo yarasanzwe hamata mu rugo, batuye mu rugo, inzu nindi, abari bamuhindukirana nyuma y'amazu, nyuma y'amazu baramwica. Ni ibintu biteye ubwoba kubyakira no kubyumva, kubyiyumvisha biteye birarenze, ariko hamwe no komeza gusenga no kubana hafi bizadufasha kwikura mu kibazo turimo. Rero umusanzu wawe urakenewe, uwo ari wo wose, n'icyo wakora cyose ku bwoko bwacu, kugira ngo habe hakiri umuntu ugituye mu rugo, tube tukivuga ngo dufite iwacu. Igihe cyacu cyose tuzataha, n'umusanzu wanjye nawe twabasha gukora. Nakagaruka tuzongere duhure kandi mu biganiro bindi bitandukanye by'ubutaha. Mwari kumwe na Manzi Pacifique. Tuzongere dusubire kandi ubutaha. Ndagushimira cyane muvyeyi. Murakoze. Yego. Mugize neza mukoze inshingano zanyu cyangwa se bibakwiriye. Natwe turashimiye ko kuganiro dukoze uno munsi. Imana ikatubudira umujyo n'umwanya. Si igitangaza kubigambira ariko umuntu ntabigereho, ariko ku Imana bikoze kandi twatukonye imyanya mwiza kuganira. Murakoze. Arakoze cyane rwose, tumushimira kuduha ubuhamya no sangiza n'abandi benshi bataza amakuru n'ibiri kubera iwacu. Uko niko inkuru iteye. Inkuru yavuzwe ni impamo kuko yahibereye umunsi ku wundi muri ibyo byose byabaye. Nakagaruka tuzongere dusubire kandi ubutaha. Imana ibaho umugisha, mugira amahoro menshi.